Umugani wa Nyashya na Baba. Kera habayeho umugabo n'umugore, bakagirana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyashya. Bukeye uwo mugabo aza gupfa, hashize iminsi na wa mugore arapfa. Abana basigara bonyine, Nyashya na Baba bajya mu ishyamba. Bakajya batungwa no gutega utunyoni. Umuhungu ashakira mushiki we akazu mu rutare. Umuhungu akajya ajya guhiga utunyoni, umukobwa agasigara aho. Umuhungu akaza nijoro, yaba atahutse akaririmba ati: "Nyashya na Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishaka jeje nakanjye nawe, nishaka turo nakanjye nawe, akanini karimo tuzakagabana." Mushiki we ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rukabaruka, akazana utunyoni bagateka. Umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya. Bwacya mu gitondo, igihe cyo mu bunyoni, umusaza we akabaduka akajya guhiga utunyamaswa two kubatunga. Akica agafundi, akica udukwavu, akica agakware. Bwakwira agataha. Yagera kuri rwa rutare akaririmba ati: "Nyashya na Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje n'akanjye nawe, nishe agakwavu n'akanjye nawe, akanini karimo tuzakagabana." Nyashya ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rukabaruka, umusaza we akinjira, bagateka bakarya. Bwacya mu gitondo agasubira guhiga. Bukeye haza igipyisi cyumviriza ibyo Baba avuga aririmba. Umunsi umwe kigerageza kumwigana. Wa mukobwa ati: "Iryo jwi ko atari irya musaza wanjye?" Aricecekera. Cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana Baba. Nuko kiraza kirahamagara. Umukobwa ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Urutare rurakinguka, abona igipyisi kiraje, ati: "Ye data we!" Nyashya abwira cya gipyisi ati: "Sogokuru, wunguka arangire utuyuzi tw'utudegede." Iti: "Turakakudegeda mu nda." Nyashya arongera ati: "Sogokuru, wunguka arangire utuyuzi tw'impaza." Igipyisi kiti: "Yego mukaka wanjye." Wa mukobwa afata ku ngo akaranga utuyuzi, ati: "Rero sogokuru, urutaruka rujya hanze ni urwawe, urutaruka rujya mu mbere ni urwanjye, urujya ku rutara ni urwa musaza wanjye." Warupyisi iti: "Ndabyemeye." Nuko akaranga za nzuzi, uruyuzi rumwe rurataruka rujya hanze. Nyashya ati: "Ngurwo urwawe ruragiye." Cya gipyisi kiruka kijya hanze. Wa mukobwa ati: "Fatana rutare." Urutare rurafatana, umukobwa aguma aho, cya gipyisi kiragenda. Musaza we aza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza. Undi araceceka, agira ubwoba, agira ngo ni cya gipyisi kije. Musaza we arongera arahamagara, mushiki we aza kumva ko ari we, abwira urutare ati: "Baruka rutare Baba yinjire." Baba arinjira, asanga Nyashya yagize ubwoba, ati: "N'ibiti?" Undi ati: "Ndeka, hahaje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara, maze ntibaruka rutare Baba yinjire. Urutare rurakinguka, mbona hinjiye igisimba. Ndakibwira nti: 'Sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede,' ngo turakakudegeda mu nda. Ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza, ngo yego mukaka wanjye.' Ndakibwira nti: 'Urujya hanze ni urwawe, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye.' Noneho uruyuzi rugiye hanze, ndakibwira nti cyifata kirukankiye hanze. Mbwira urutare rurafatana, kimbwira ko nikigaruka kizandya." Umusaza we yirirwa aho, yiranwa icumu n'umuhoro, agira ngo nikigaruka akice, ariko cyari cyabumvirije. Kimenya ko ahari. Agitegereza iminsi 3 nticyaza. Inzara ibishe abwira mushiki we ati umenya ari ubwoba bwari bwakwishe. Nuko ajya guhiga utunyamaswa. Igihe atarahiguka, cya gipyisi kiragaruka kirongera kigana baba. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo rukinguke. Agiye kubona abona hinjiye cya kinyamaswa, ati ntabwo ibyanjye birarangiye. Akibwira ngo agikarangire utuyuzi, kiti ntabwo nshaka. Gihera ko kiramurya. Musaza we aza kuza asanga cya gipyisi cyariye mushiki we. Ahamagaye abura umwitaba, abwira urutare rurakinguka, arinjira acana mu ziko. Arabutswe mu rusenge rw'urutare ukuguru kwa mushiki we. Akeka ko yahagiye kubera ubwoba, ariko akumva amaraso amutonyangira. Arashishoza asanga ukuguru ari ukwa mushiki we cya gipyisi cyashigaje. Nuko araraho aryama ataryamye, bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo avumbura cya gipyisi, agiye kucyica kitibanza uce aka gatoki ukuremo nyogosenge nariye, ca aka ngaka k'iburyo ukuremo so wanyu nariye, tema n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe. Baba abigenza atyo, agikuramo bene wabo, agitera icumu arakica, anyaga ibyo kwa cya gipyisi byose. Nuko araboneza aritahira, ibyishimo ari byose.